kubwi cyaha nari ifite urubanza mushinze cyahari umuremyi wanjye ntibyari gushoka kunda utsinda kuko ibyo ntaregwaga byamamaga nibaza gukonza muhagarara imbere nta kintu ufite cyo kwireguza ntarengere zanyije ubwoba bwinshi imyanzuro izava murwo rubanza amenaa mbanje kubinjiza mu mwuka wo gusenga iyo ndirimbo ni iya byiringiro jedeho ugiye kuri yutubi wisacinge uyumve irimo ubutumwa bwiza ubutumwa bwa kirisito ubutumwa bwa gosipo yuzuye uyumve wumve impamvu turiho hano ku isi n'impamvu twaziye hano ku isi ko twacunguwe twababariwe ibyaha byacu twizeye kirisito gusa ibyo rero ni ukwinjira mu mwuka nyine nk'ibisanzwe nk'uko umuntu aba yabyutse akavuga ati ngomba gushima imana niyo mpamvu mpamanje kubanza kubumvisha ko imana ariyo ya mbere mu bintu byose dukora muri bino bintu byose ntirigwa mvuga hano byose ni amahirwe ni censi zitangwa n'uwiteka ngiye kugaruka rero ku bintu bibiri ntgiye kuvuga kuri green card ariko nkavuga kuri pasiporo nkavuga no mu buryo bwo kwa purayinga kubera yuko nicyo gihe kigeze ngo twa purayingi icyo gihe rero kirageze ngo twa purayinge dutangire dushake ibisabwa byose kugira ngo twa purayinge girini kadi zacu turebe ko imana nyine nk'uko nabivuze imana inyemuhwe imana igira ibambe idushyiriramo imigisha bamwe muri twe tukazamuka tukajya mu gihugu tugashaka amafaranga mu gihugu cya amerika tugashaka amafaranga rero navuze byinshi byamaze kwemezwa ko pasiporo zitemewe mu kwa purayinga uyifite n'utayifite gusa iyo wamaze kuba selegitedi nk'uko mpura mbivuga pasiporo urayikenera ariko kwa purayinga muri apulikasheni ntabwo ubu ngubu pasiporo ikenewe ntabwo ari ingenzi ku buryo itatuma wapurayinga girini kadi tuzakoresha uburyo buhari bwari busanzwe bwo kwa purayinga nta girini kadi bikaba rero amahirwe menshi ku banyarwanda no ku bandi bantu bapurayinga girini kadi kubera yuko biratuma kwa turi benshi cyane abantu benshi ntabwo baririmite kubera yuko pasiporo zavanyweho nta kibazo cyo kwa purayinga waba ufite pasiporo waba utayifite itsoke gusa nyuma nk'umuntu nyine ushaka kujya hanze n'ubundi nta muntu w'umusirimu ushaka kujya hanze ubundi ugomba kubaho adafite pasiporo ni ibintu na ziru kikazirirwa se niba ushaka kujya hanze ukaba udafite urupapuro rw'inzira uzaca he ugomba kugira urupapuro rw'inzira nubwo twabivuga gutya ariko umuntu uri simati aba agomba kugira pasiporo mu rugo ejo bundi amahirwe yazerega mu kigukoramo bashobora kubwira ngo tugize amahirwe yo kohereza abantu babiri hanze kandi nawe urimo ugasanga ikibazo ni uko udafite pasiporo kandi barimo barakubwira ngo wenda ni ejo mu gitondo pasiporo ntiwayibona ntiwayisaba uno munsi ngo uyibone ejo mu gitondo ntibibaho ukabubuze amahirwe gutyo uhora witeguye kuko utazi isaha n'igihe ubwo rero n’izindi magambo ni uko bimeze pasiporo ntabwo tuzasikenera muri apulikasheni tuzapurayinga bisanzwe abantu mwese icyo mbashishikariza cyo mushake ibyangombwa ibisabwa nabi basobanuriye nagiyembe babwira diteyili uko bigenda bikurikirana ugomba kuba ufite ibyangombwa byawe biri kiriya bidafite akabazo na kamwe igihe wavukiye kidafite ikibazo na kimwe amazina yawe ukaba uhamanya neza ko amazina yawe bagushyire ku ndangamuntu ariyo mazina yawe yuzuye nta kibazo afite utazapurayinga numara kwa purayinga ujye ku kabindi ngo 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 ni icyangombwa cyane ngo kiriho amazina ngo nashaka ngo ndashaka guhinduza amazina ibyo wamaze kubyica wapurayinge witwa ja claude ugarutse witwa jean paul niba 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 nuba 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 bazafata jacques Claude jean paul ntabwo bamuzi ni ibyo ngibyo rero ndi kukubwira banze umeka ingashu ko ibyangombwa byawe bimeze neza nta kintu cy'ibibazo kirimo nta ngaru ubundi numara kubibona ushake ifoto ya pasiporo nababwiye mezire zayo reka nongere ngo usubiriremo ni magana atandatu kuri magana atandatu ikaba itarengeje megapikiseri cyangwa kilobayiti Magana n'abiri na mirongo ine ibyo ngibyo byose ugomba kubireba kuko uyizanye iremereye ntigenda ibyo ni ibintu byoroshye cyane ni ibintu byumvikana ariko abantu benshi utabikoze bwa mbere arabizi kandi n'abafotogarafe aho bafotora hose izo mezire baba bazizi uragenda ukabwira ati ndashaka kwifotoza ifoto ya girini kadi ukimara kwifotoza ifoto ya girini kadi rero ibyo bintu byose wabishyize ku murongo ubwo ikiwita ukurikizaho ni ugukora apulikasheni ukayikora vuba kuko ni byiza nabyo gukora apulikasheni mu bantu ba mbere utazajya gukora apulikasheni uri kubyigana habura umunsi umwe ngo girini kadi zirangire kwa purayingi bitwara ukwezi kumwe niko batanga bikaba birarangiye ubwo rero cunguza uburyo mwete ku buryo tuzatangira kwa purayinga ibintu byose ubifite narabasobanuriye rero ku muntu ushaka ko nzamwa nzamwapurayingira biroroshye ni ukunyandikira wakwandika muri komenti nabibona deni wanyandikira inibogisi yanjye ugiye kuri isitagaramu yanjye ugasacinga gurini kadi rwanda urayita mbona urayita mbona hariho akadarapo k'u rwanda n'akadarapo Amerika ni muntu wenyine kuri isitagaramu witwa girini kadi rwanda ugahita unyandikira vuba vuba byihuse ugahita ubwira ikikugenza nkahita ngufasha ako kanya vuba ntago ari amafaranga menshi nshya ni amafaranga byibuze yangurira interinete kugira ngo nkomeze gukorere neza n'abandi mu umeze mbakorere ni ayo mafaranga yonyine ngo uca singuca amafaranga menshi unaje neza tukaganira nanawukorera ku buntu itsoke ni ugufashanya ni ukugira ngo amahirwe buri muntu wese abona ayasangize mugenzi we ushobora no kuba wowe ufite umwanya ugakorera abantu benshi itsoke ni ibintu byoroshye wabikora muri telefone yawe ufite interineti ni ibintu byoroshye wabikora muri telefone yawe nawe wabyikorera ntabwo bisaba mashini ntabwo bisaba amashuri menshi urasoma apulikasheni ibisomeka iba yumvikana nawe wakwiyapurayingira aho ugomba bivuga muri urwo rwego kugira ngo umuntu udafite umwanya cyangwa umuntu wumva biri mu mutware kujya gucokoza utuntu twinshi akavuga ati tu kubera iki se n'ubundi kandi n'ubundi kuri asanzwe abikora kandi abikora neza kandi wenda nurugero ukavuguta ingewe ntabwo ushaka kubigenza guce ku kiku n'uku mbafitiye n'akagifuti mu misitari nzaba hari umuntu mwapurayingiye uzatuganiriza live ubu ari muri amerika azatuganiriza live tuganire tumubaze ibibazo byose dushaka adusubize akantu ku kandi muri kometi mbasaba ko nkebwe mufite amatsiko n'ibibazo byinshi mugomba kubaza adusangize urugendo rwe uko yagiye anyura uko urugendo rwe rwagiye rugenda atubwire neza ibintu ku murongo ibyo bintu nzayabakorera mwebwe ubwanwa mufata iya mbere mwandike muri komenti ibibazo mufite mubaze umuntu waciye muri urwo rugendo nyine we arabizi cyane kuko urugendo yaruciyemo ibintu byose yarabyujuje byose neza ku murongo fite n'undi nawe twamaje kuzuza ds yabonye na tenn asigaje kujya muri etavu ibyo rero ni ubuhamya bwigendera ni ubuhamya bwigendera wicike intege abo bose uwo muntu uwo muntu wanyandikiye nari naramwapurayingiye ariko ntabuka ngo bimeze bite ni uw'umuhanga si indi muntu amazina ye azabibwira nawe aramamagara habura iminsi mikeya cyane yari amaze hafi amezi abiri buri wese atazisohotse ariko ataracekinga ngo arebe ko yatsinze acekinga yashize amezi abiri abona baramufashe. arambwira ati nko iki dukora iki arambwira ati nta bindi bintu twihute tuhite twuzuza ds magana abiri mirongo itandatu vuba vuba tuba turabisoje arangije aba abonye amahirwe nyine gutyo dutegereza tene ibintu byose bigenda neza ubu ngubu ategereje kujya muri televiyu ubundi tukazamuherekeza ku kibuga cy'indege akagenda nawe rero birashoboka ntabwo wowe ibyo bintu girini kadi kwa purake girini kadi nta buhanga bubamo birashoboka nta yandi mahirwe arenze uko yagiye akabona ibyangombwa ni nk'uko nawe wabibona ntago nta kindi kintu bareba ntabwo bareba guri muremure guri mugufi guri inzobe guri igikara ngo ntabwo ufite oya ibyabaye kuri uwo nguwo bakamufata nawe byakubaho kuki wumva ko bita kuba wowe nawe byakubaho twese byatubaho nta bintu byo gucika intege niba utarapurayinga girini kadi na rimwe ushobora kuhapurayinga bagahita bagufata hari abapurayinga rimwe ryonyine bagahita bagufata hari abapurayinga inshuro icumi bataramufata ariko ntacike intege hari uvuga ngo njyewe tubuhamya na apulayinze inshuro cumi n'eshanu bafata ku ya cumi na gatanu kuki atacitse intege ibintu byose ni uku duhangana duhangana iyo ugiye mu kintu kikanga ntabwo bivuze ngo uraye tukivamo gukomeza uhangana uhangane ni nako ugenda ugira egisipiriyanse nyinshi kuruta iyo warufite mbere ibyo rero niyo makuru na rimba afitiye akomeye cyane ayandi makuru ejo bundi na posite ibihugu bigera ku bihugu cumi n'icyenda byemerewe kujyamo na visa u rwanda rwagiye rudusabira amahirwe menshi perezida paul kagame mu mushimire ntaryama ntasinzira aravuga ati abanyarwanda bagende bahige bashaka amafaranga baze bazubake igihugu akagenda akadushakira ibihugu byinshi byinshi cyane umuntu yinjiramo nta viza ni ibihugu cumi n'icyenda mu bihugu cumi n'icyenda binjiramo nta viza wowe wari uzi igihugu na kimwe byibuze vuguta ingewe ushobora kujya hano bahamasi ni ahantu heza usacinga kuri kuri yutubi niba ukaba sacinga kuri yutubi urebe ngo baha bahamasi ni ikihe gihugu ukinjire urebe urebe amahirwe gifite urebe iterambere kiriho urebe ibyo bintu byose ubirebe urebe amafaranga yabo urebe ngo binjiza bata amafaranga yabo ese amafaranga yabo ni idolari bimeze bite ese nyakubyina amanyarwanda bimeze bite umukozi waho ukora akazi gaciriritse ahembwa angahe gutyo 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 urebe unyere ukora ibyo bintu perezida wacu ntatatugira ariko abanyarwanda twijariye gutya ntacyo bitubwiye adushakira amahirwe ariko ayo mahirwe nt ntitunamenye uko tuyabyaza umusaruro nt tumenye n'ibyo ari byo tukicara katari nta viza ubu ufata ibikapu byawe ukagura itike nta viza ni nko kuvuga ngo ni mu ntara njy'i kigali mva kuba ufite amafaranga y'itike akujyana i kigali aho uzaba uri i kigali ibyo uzaba uri i kigali ibyo byose ukaba warabitondetse ku murongo neza ni nko kuva hano ukajya katari kigali uhageze ukavuga uti ngene ageze i kigali mfite aho kurara aho ibyo kurya mu gihe wenda kingana n'iki ni ukwezi gihe gushaka akazi ukiha iyo ntego ugasohoka ukagenda ukajya i kigali ukiriya iyo ntego ugahiga ugahiga akazi ugahera no ku kiyenda ugahira ku bityo ugakubita ntuko abantu binjira i kigali nturebe naho ngaho muri katari nuko abantu binjira katari ukagenda ukavuga uti mfite igihe wenda kingana n'ukwezi ni kwikubita nkiga'' gusa byo biranoroshye haba hari aba ajenti nubipange neza nyandikira ndabigufashamo guhuze n'abo bantu guhuze n'aba ajenti guhuze n'ama ajensi ashinzwe ibyo bintu niba wowe ufite ubunebwe bwo kwihigira ibyo bintu byose ibyo bintu byose urabihigaye biri kuri interineti ukitonda ukagira amakenga ukwarira abatekamutwe ibyo byose ukabigenderaho kandi ukagenda neza witonze ibyo byose birashoboka hari n'undi mutumirwa nzabazanira abaha andi mahirwe ya skolashipu azajya bapurayingira ama skolashipu abantu bize neza bakarangiza neza bafite amanota meza nzamubazanira hano abasobanurire amahirwe yo kujya hanze ku munyeshuri agushakire skolashipu agushakira ama skolashipu uve hano ugende amerika kanada n'ibindi bihugu byinshi gusa amahirwe menshi ari muri kanada kanadikeneye abantu amalinki yirirwa atangwa nanjye ushobora guca inibogisi ukambwira uti maliki maliki mba nzifite nyinshi kandi zifite umutekano ukicara mu rugo rwawe ukicara ukavuga uti uno munsi nta kintu ufite cyo gukora reka jye kuri interinete ugahita ukubitana n'iyo videwo yanjye hita unyambikira uti ndashaka ligue yo muri canada ukapurayinga mu kazi ukapurayinga kwiga ibyo byose ni uko ugerageza ngwaha ligue for free nta mafaranga nguca iyo ushatse yuko ngukorera ibigendanye no gukora cv utuntu mutwe ngutwo tugenda tuvugana kubera yuko ntabwo wasaba akazi udafite cv igihe cyose tugenda tuvugana nkagenda mbigufasha wagera n'ikikugonga muri apulikasheni ukambwira nkagufasha aho niho hagenda habaho ikintu cyo kuvuga ngo mwanya wanjye iki nkagenda nguca amafaranga make ariko linki ukirwariza ndayiguha ukinjiramo nawe ukamenya ngo bimeze bite tureke kuba abantu ibye dushakisha ibintu dushwanyaguze ukavuguta ingewe nabonye amahirwe nabonye linki yo kuhapurayinga ngo saba ishuri ukapurayinga ugasaba ishuri nibari kwima ntawo kurasa nibari guha ni amahirwe niyo wakoka ku bigo bingahe ukapurayinga hose Niba bikwima nta kibazo nta muntu ukurasa niba biguha ni amahirwe izo ukakomeza ugerageza utwo tuntu twinshi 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 ntawamenya umugisha w'imana imana iyo iguha iraguha ita iraguha wanjye nzamubayirekane nawe azaza baganirize burumva na hayerike ya fulu sikorashipu afite amanota meza twikinira twabigize imikino ndamuha ngo gerageza ako kantu uba washington dis abantu bakurikira kuri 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 insitagaramu barabibona abantu bakurikira kuri sitatasi yanjye ya watsapu barabibona ari washini disi ku mahirwe nawe uri aho kanguka kanguka nawe nzamubazana abaganirize rayifu ababwire kereti mu mukanguke ibintu byose ni ukugerageza urumva mbafitiye ibintu byinshi cyane wowe ikintu ugomba gukora gusa kora sabusikarayibe nyuma yo gukora sabusikarayibe ibindi ubindekere urumva oke ubwo rero ayo yari amakuru ayo aya ari amakuru ashyushye iyi kindi gihe ubwo ngubwo turi kumwe kabisa ku itariki ebyiri z'ukwacuumi cyawe